Njyewe mwico wanjye ubone, njyewe ni sister wawe, njyewe ni sister wawe nkwemeze. Umva, njyewe ntabwo wacikana no kugira ngo nkwemeze neza. Umara kuntongora wowe, umaze kunsipara, ntabwo mbaye sister wawe, ntabwo wancika, umva. Oya, genda ubanza wumva. Mureke. Wowe. Akira. Wowe kuzana. Genda, renga, renga, renga. Fata utwawe, comoka ubundi ni Ubundi wowe sinayanjye nawe naguhaye, comoka, genda. Umva rero nawe, genda, urabafatanya mwese. Genda. Umva. Iki ni igice uba wazanye. Se bibaye ari byo. Chéri, fungurira, njyewe nyereke iyo ndaya, fungura. Sha, nibyo, bari kumwe. Chéri, ngwino ufungura ariko. Ese noneho bimeze? Ndashaka kureba iyo ndaya. Yihe ndaya? Iyo ndaya nyine babwiye. Oya, hano nta ndaya yaje, shaka tuza wumva. Hari iyo babwiye se? Iri he iyo? Ese muri ino nzu koko harimo indaya koko, ko nayo ndimo? Reka ninjire kugira ngo mbyemeze, reka ninjire. Burya ntabwo wakinjira, ahubwo umva. Kubera se iki? Nyine Ntabwo- reka mu nzu harasa nabi, ishusho. Nta kibazo. Kandi ngomba kuhata. Reka nkorere amasuku. Ese ko ubizi ngukunda, ubona naguca inyuma koko? Nyine reka ngende kubikora. Oya, nta muntu urimo, nta muntu urimo. Nta kibazo, reka Ahubwo umva ninjire. nkubwire. Sidukundana? Urumva nyine turakundana, kandi se suri na keza suri so ngukunda, n'ibintu nkorera byose ntabwo nakubwira. Ahubwo we ntugire akabazo, nari ngiye mu muhanda, urumva bityo ugenda neza, ahubwo wamerekeje tukagenda, sibyo? Oya, njyewe reka mbanze ninjire, mbanze menye nimba ari byo. Oya, gusa reba gusa, urabona. Nyine reka ninjire. Nta muntu urimo mu byo. Hanyuma unyingingira kwinjira muri iyi nzu, none ku isaha urukundo rwo kwinjira muri iyi nzu Hasa hasa nabi. Hasa nabi se n'ikinyobe mu nzu yawe ni igiti, reka njye mu nzu. Umva ariko mubwira, wihangane, wejyane. Ibi ngibi biri kwerekana yuko ari byo. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Do, nta muntu wera cyangwa wirabura urimo muri ino nzu. Ok, ngaho va mu nzu. Nigende. Va mu nzu yanjye. Ahubwo mperekeza nkwereka. Njyana hese nk'umwambara. Dore nari ngiye. Inkora izo zawe sinzi n'aho zivuye. Nta hantu zivuye, urabona intoki zanjye nziza gutya. Uraba inzira ninjire se cyangwa nguce hejuru? Aha, do, si nguyu, va mu nzira, si nguyu, aha. Uyu nguyu uri hano rero, umva shusho, uyu muntu uri hano ni sister wanjye, ntabwo ari undi muntu waje rwose. Sister wawe? Mbaye sister wawe aka kanya, mbaye sister wawe. None se- Amaturo wanyigira, umaze kundongora none mbaye. Umva, njye nakunigira hano, njyewe mwico wanjye ubone, njyewe ni sister wawe, njyewe ni sister wawe nkwemeze. Umva, njyewe ntabwo wacikana no kugira ngo nkwemeze neza. Umara kuntongora wowe, umaze kunsipara, ntabwo mbaye sister wawe, ntabwo wancika, umva. Oya, genda ubanza wumva. Mureke. Wowe. Akira. Wowe kuzana. Genda, renga, renga, renga. Fata utwawe, comoka ubundi ni Ubundi wowe sinayanjye nawe naguhaye, comoka, genda. Umva rero nawe, genda, urabafatanya mwese. Genda. Umva. Iki ni igice uba wazanye. Ubundi wowe reka nkubaze ikibazo kimwe, kiriya kintu ushize. Umva nyine chéri. Basi kora, Njye banza nashutswe umbwire. na biriya bintu byacyo gifite rwose, sinkubeshye, sinkubeshye, ni ukuri kuri. Iyi ni yo. Iyi biriya. Hanyuma njyewe ongera urebe neza, nimba utanyibuka reka nkwiyibutse. Ongera urebe niba se basafata position nk'izo mfata nyenyenyenyenyenye, aka ndakura senyeye, byibura afata position nk'izo mfata, basi se ajya hejuru. Basi mva nkubwire bébé, sibyo? Ndekura, mva n'inyuma, ndekura. Urabizi ko ngukunda rwose, ntabwo biriya bintu nabikoze ari ibintu natekereje, sibyo? Nanjye rwose kajemo Muri make gatoya nta mu bwonko. bitekerezo ugira, nta Urumva, ibitekerezo mba mbifite, shusho, kandi urabizi ni Ese ndekura izo ntoki zawe, nta n'uwazi ko aje nongera. Oya, nta n'ikintu rwose usanze twagakoze, ni ukuri kw'Imana. Ubu se urabona, ureba uko nari meze, siko nyimeze? Mbese ndabizi, nigera uryamanye nawe cyangwa twirirwanye. None se Ntambwa, uko wari umeze nuko ukimeze, nari. Wabaye neza kwa kundi uzi wasize, n'ubu niko nyimeze. Nta kintu uriya mukobwa twigeze dukorana nawe, ni ukuri kwa do sinarahiye se ubi. Sundi uramukunda iki? Oya, nta kintu. Iki se ahubwo ntafite? Iki ntafite basi? Nyine ariko hari ahantu rwose, chérie, nta rukundo rurimo habe na rutoya. Urabizi ko ubuse koko naguta nkajya hehe? Mwakabyara, reba igisabo cyiza amagaze hano inyuma, urabona naguta nkajya hehe, chérie? Ese ujya ubibona ku buryo ujya kunca n'inyuma? Sha, ni ukuri ntabwo naguta. Kandi nanjye nzaguca. Kandi ntabwo byigeze bibaho, ntabwo byigeze bibaho, ni ukuri, sibyo? Kandi ujye unyizera reka kari kabayemo, ariko wenda ahubwo Imana itumwiza bibaho, nari mbikoze neza neza, abuzeho gato ahubwo kubuje. Sha, Imana ishimwe, chérie, sibyo? Kandi ni ukuri ntabwo bizasubira, sibyo? Ubu yabanza usezeranye neza. Ibintu byo kumbeshya besha umbeshya, ntabwo mbikunda, ntabwo mbikunda nta n'ubwo Sha, chérie, mbishaka. Do ni ukuri, do wabaye, ndarahiye ntabwo bizasubira. Niwongera kunca inyuma? Sha, ni ukuri ntabwo bizongera. Urarahiye? Ntabwo bizongera. Sawa, nigendere.